umuco wacu ntugacike n'uwo ducumbikiye atawica ducure ubwenge ducurange ducuruze ducunge ibyo bicari tudaciye umuco ndabashimiye Ikiganiro kimwe rukumbi cyaranze umunsi wa kabiri w'inama y'igihugu y'umushyirano cyari gifite insanganyamatsiko igira iti urubyiruko n'izingiro ry'iterambere cyatanzwe na Minisitiri w'urubyiruko Rosemary Mbabazi wari kumwe na Edouard Bamporiki uyobora itorero ry'igihugu ndetse na Joris Habineza rwiyemezamirimo ukiri muto bose bagarutse ku ruhare urubyiruko rw'u Rwanda rukwiriye kugira mu iterambere ry'igihugu ndetse banahuriza kuba hari amahirwe igihugu cyarushyiriyeho iyo hari amahirwe atanzwe bisaba ko ayo mahirwe uyageza kuri benshi bizadusaba nk'urubyiruko kutitekerezaho twenyine ikindi ngira ngo nyakubahwa perezida wa Repubulika yabivuzeho ejo sindi bubyinjiremo cyane n'ikijyanye no kwiga tugomba guhora twiga kuko ibyo dukora uyu munsi cyangwa se nibyo tuzaba dukora ejo ni ibintu akenshi usanga buri gihe biba ari bishyashya aho isi igeze ubu ngubu ntabwo dukeneye abantu cyangwa se abayobozi baba barafashe ibintu mu mutwe ahubwo dukeneye abantu bazabayobozi bashobora kwiadapta kuri changement zihari kuko impinduka zigomba kuba igihe cyo cyose ubu rero mu kwimura ingamba nyakuba perezida wa Repubulika tugeze igihe cyo gukora urugerero aho twiyemeje ko guhera mu kwa gatanu ikibazo kiri mu gihugu cyakorwa n'imbaraga z'urubyiruko tuzajya tujyayo dutureyo urugerero rukambitse twubake y'amahema ikibazo gihari tubave tukirangije ni tutakirangiza ntidutahe batugemurire tukicareho tukoresha amaboko ibibazo bikomereye u Rwanda byakemurwa n'amaboko y'abana b'abanyarwanda tubirangize turabibijeje kandi ubu turavuga ko nk'umuhinzi nk'uko yajya guhinga akabiba imbuto ze ku butaka bwera aha izindi zikagwa hirya no hino tuvuga ko u Rwanda urubyiruko rwacu rurimo rubyirukira ku butaka bwera yanga basoma biriya murabizi kundusha tukumva rero ku gihugu cyacu imwo gitegura urubyiruko cyane cyane nta ufite icyo yakwitwaza kuko politike zihari zose ziganisha ku guteza imbere urubyiruko nyuma y'ikiganiro abakurikiye umukirano uhereye Kigali Convention Center kuri Petit Stade Remera imusanze Nyamasheke Gatsibo Nyaruguru ndetse no ku mbuga nkoranyambaga abaturage bahawe rugari batanga ibitekerezo n'ibibazo nkaba nifuza yuko barwemeza mirimo bamanuka bakegera urubyiruko bityo bigatuma bibasha kugira aho bidukura n'aho bitujyana ginatangajwe nuko nari umusizi wahariya mu cyaro haba inama nkatanga ibitekerezo nkoresheje ubuhanzi bwanjye ariko icyantangaje kurusha ibindi nuko nari ndaho nkumva nyakubahwa madamu wa perezida wa Repubulika arampamagaye ati ngwino ufate igihembo uri indashyikirwa Inama y'igihugu y'umushyirano iteganywa n'itegeko nshinga ryo mu 2003 nk'uko ryavuguruwe mu 2015 rigena ko iterana nibura rimwe mu mwaka igasuzuma uko ubuzima bw'igihugu n'ubumwe bw'abanyarwanda bihagaze Ikiganiro cyagarutse ku ruhare rw'urubyiruko mu guteza imbere igihugu nicyo cyasoje inama y'igihugu y'umushyirano yariteranye ku nshuro ya 15 abateraniye muri inama bose bakaba bemeje ko urubyiruko ari rwo ntandaro y'iterambere bityo uruhare rwabo rukeneye kugira ngo igihugu ibyo kigeraho bikomeze gusigasirwa ndetse bibashe no kurindwa Paul Rutikanga Televiziyo Rwanda I Kigali